Ikaze bakunzi ba Paris TV show aho muherereye hose reka amahoro y'Imana abane namwe mu mpande nge z'igihugu ari z'iburasirazuba iburengera bwaryo amajyepfo ndetse n'amajyaruguru kibagiwe nawe uherereye hanze y'igihugu cy'u Rwanda nakubwira ngo amahoro y'Imana abane nawe uyu muhanzi ari we bita The Ben akaba ari umuhanzi n'ubundi ukunzwe hano mu gihugu ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda kubera uburyo akoramo ibintu bye hari ibintu byinshi cyane utigize ubwirwa ku muhanzi The Ben ndetse hari n'ibindi bintu utigize umenya ku muhanzi ari we The Ben umuririmbyi akaba yitwa The Ben uzwi ku mazina ya Mugisha Benjamin yavutse ku itariki 9 Mutarama 1988 yavukiye Kampala muri Uganda ni mwene Jambo Nima ni mwene Jambo Nima na Esther Mbabazi The Ben ni umujyana ya R&B and pop akaba umwana wa kabiri umuryango w'abana batandatu hakaba harimo bita Gribi ukora injyana ya hip hop ni umuhanzi w'amateka mu muziki nyarwanda ararya akiyambika agakurikirana amasomo muri Amerika byose abikesha umuziki yihebeye The Ben aherutse kuba yashyira indirimbo ye hanze yise Habibi ndetse na roho yanjye izakaba ari indirimbo zizakunzwe cyane ubwo yaratangiye kuba yajya mu muziki Russia TV show yabateguriye bimwe mu bikorwa by'umuhanzi The Ben yakoze twarebeye hamwe bimwe mu bitaramo bikomeye yatumiwemo tureba bimwe mu makonseri yaba yaragiyemo ndetse nawe mu marushanwa akomeye kuri uyu mugabane yitabiriye tunareba uko ahagaze mu rukundo tutirengagije ko muri uyu mwaka yashyize hanze indirimbo ze z'amajwi n'amashusho byanyuze benshi cyane bakomeje kuba bamukurikira cyangwa se kubakunzi be kwinjira mu muziki amazemo kubona ubukombe bwaturutse ku babyeyi be bamufashije ndetse bakamukundisha kujya gusenga cyane biza gutuma yinjira muri korali yabanyemo n'abanyamuziki bubatse izina mu Rwanda nka Medi ubarizwa muri Amerika ubu ngubu tuvugana Vicrick utunganya amajwi n'amashusho bya Nicola The Ben akaba yarinjiye mu muziki isanzwe biza no kumuhira akora album yise Amahirwe ya mbere yasohoye indirimbo nyinshi niyitwa Amahirwe ya nyuma ni indirimbo abantu bakunze ari benshi cyane ni indirimbo yakomeje kuba yarebwa kugeza n'iki gihe turimo iyi akaba ari indirimbo ikiri kuba yakumbwa nyuma yasohoye indirimbo wigenda nayo akaba ari indirimbo yakunzwe cyane bitewe n'uburyo amashusho yayo yagaragaraga cyangwa se amagambo yari arimo abantu benshi cyane bayakunze nyuma asohora indirimbo yitwa Uzaza ryari abantu benshi nabo barayirebye akaba ari indirimbo yarebwe n'abantu basaga 75,000 nyuma ubu ngubu akaba ari indirimbo ibarirwa hafi 400,000 kuba yararebwe kugeza uno mwaka turimo yakoranye n'uwitwa Roga izindi zinyuranye zatumye yigarurira imitima ya benshi cyane kubera kumva ko umuziki wari kugenda ufata indi ntera indirimbo yamenyekaniyeho cyane ni Amaso ku maso iyi ndirimbo yayisohoye mu mwaka w'2008 nyuma y'izindi nyinshi zimenyekanye cyane yari yararirimbyemo Tom Close nka Sibeza na Mbwira
nyuma yaho yaje gushyira hanze indirimbo nka ese nibyo n'isindi nyuma za kwerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho yaje gukomereza ubuhanzi bwe akora indirimbo turi kumwe n'umwe mu batunganya indirimbo ari we Nick Erickson. The Ben yisanze mu bitaramo no mu marushanwa agiye atandukanye kuva 15 nzeri mwaka 2008. The Ben yatumiye umuhanzi wihuro ku buringanire no gushaka icyazamura iterambere ry'umugore iryo huro ryiswe Rwanda Women Convention Rwanda rihura n'abiryaho gihuza abanyarwanda n'inshuti zabo mu mujyi wa Montreal muri Canada. Rwanda Women Convention Canada yateguwe na ambasaderi w'u Rwanda muri Canada rimari misiriri kuva tariki ya 16 kugeza tariki 17 nzeri 2016. Uretse The Ben Nyampinga w'u Rwanda wa 2015 wari uri uwo munsi Kundwa Doriane nawe yari umwe mu bashitsi bari batumiwe muri ayo marushanwa. The Ben kwa 19 Kanama uwo mwaka The Ben yatumiwe mu gitaramo mu mujyi wa New York ahitwa Buffalo ku butumire bw'ihuro ry'abanyarwanda batuye muri ako gace. Igitaramo cyabaye tariki ya mbere ukwakira 2016. Mu kwakira 2016 The Ben yashyizwe mu bahanzi batahatanira ibihembo bya Africa Entertainment Award byatangiye i New York kwa 22 ukwakira 2016. Yari ahanganye n'abahanzi bakomeye barimo Diamond Platnumz ku ndirimbo ye Utanipenda, Eddie Kenzo wari warakoze indirimbo bita Maria Rosa, John Makina afatanyije na Aga Don't Bud, Oma Dimpoz Achibody ndetse na MC Graxi kuri Hero. Muri Nzeri na none yisanze mu irushanwa ngaruka mwaka bihuza abahanzi ndetse n'abanyemano muri Afrika uwa mbere agahabwa igihembo gikomeye cy'amayero 10,000. The Ben yari kumwe n'umuhanzikazi Anje Mutoni ku rutonde rw'abahanzi 10 bo muri Afrika batoranyijwe guhatanira ibihembo Ja Pirks The Covet gitangwa na radio mpuzamahanga y'Abafaransa. Muri Kamena The Ben yatumiye mu gitaramo cyahuje abanyarwanda batuye mu Buholandi muri Nyakanga 2016. Ni igitaramo cyari cyateguwe na ambasaderi y'u Rwanda muri iki gihugu gihuriramo abanyarwanda batuye mu mijyi itandukanye mu bihugu bihana imbibi nacyo kimwe n'inshuti zabo. Tariki 26 Mutarama 2015 nibwo The Ben yemeye neza ko ari mu rukundo n'umukobwa witwaga Mindi uba muri Amerika. Icyo gihe yananyomoje amakuru yavugaga ko yaba yaramuteye inda. Yari umukobwa yakundaga cyane ariko kugeza ubu ngubu urukundo rwa The Ben rukaba rwaratwawe n'umwana w'umukobwa ariwe bita Pamela. Muri Kamena umwaka 2017 hacishikaye inkuru zavugaga ko The Ben yamaze gutandukana n'umukunzi we uko byashobora ku rutonde atigize ashaka kugira icyo abivugaho. Gusa byanavuzwe ko uyu muhanzi yaba bana n'uwo mukobwa ariko The Ben avuga ko kugira ngo agere aho uwo mukobwa atuye byamusabaga masaha agera muri 5. Tariki ya mbere Mutarama 2017 The Ben ategerejwe mu Rwanda aho azafatanya n'abanyarwanda gutangira umwaka mushya muhire
Shari na Nina uwo bita Yiva Bravan atarava mu isi y'abazima gatuvemo nawe yarahari ndetse na Bruce Melody ni bamwe mu bahanzi basigaye ku rubyiniro ndetse babasha kuba basanganira The Ben mu gitaramo kibasha kuba cyagenda neza. Uyu munsi The Ben ni umuhanzi dufite uri kugenda ukora indirimbo nyinshi cyane zigiye zitandukanye azenguruka mahanga yose agenda akora ibikorwa bigiye bitandukanye kubera ubuhanga yifitemo ndetse n'umuziki akora umunsi ku wundi ugashimisha abantu. Uyu muziki dufite ubu ngubu duhabwa na The Ben turebeye ku muziki aduhaga kera ndetse n'ubu ngubu bigaragaza ko The Ben n'undi kuvana kera umuziki yakoraga na experience yari afite ntaho yigeze ijya. Reka nongere ngushimire wowe wakurikiye Paris TV dutangira kugeza dusoza nkubwira ngo amahoro y'Imana rekabane nawe. Musaba gukora subscribe wowe utarayikora kugira ngo ubashe kuba wakurikira inkuru zose tugutegurira. Ndetse niba hari ikintu waba wifuza yaba kwamamaza ndetse n'ibindi wakwandika muri comments kugira ngo ujye ubashe kuba wakurikira byose tugutegurira. Amahoro y'Imana abane nawe.